Kuko uzashyiramo akantu bakanayoberwa sha. Izi mbyino n'iz'imihanda niko gusa bavuga. Bahishiwe byinshi kandi twerekwa na byinshi. Ubuzima bwacu ntabwo buhagarariye aha, niyo twapfa tuzakomeza bujya no kuvuga. Mwebwe nimuzibe, nta ruvugiro munafite. Sinzi nimba mwimagine impamvu twe dukora ibi. Inyandiko z'abandi zikomeza no kuvugwa, natwe twinjira muri beat barumva disi. Abafana bagenda biyongera, twe tubibona, tumanika amaboko bakagendana natwe. Ibyo dukora bigenda byibasira hirya, inyandiko zikomeza kwiyongera, turavuga. Ubu nditwomora imitima y'abasaniga. Twakomeje kwerekana twebwe icyo dushoboye, ntabwo twasubiye inyuma ndetse mw'uyu mukino. Ibyo tuvuga bakabifata nk'iby'ingegera, ubundi ubuzima ugatuzana. Ibyo dukora bikomeza no kwamamara, natwe turakora twereka isi icyo dushoboye. Gusubira inyuma tubigira kirazira sha. Amakosa yacu ahinduka ibisubizo, nigga. Vuga kugira ngo uzabashe kwibasira isi, amahanga akomeza kubona icyo dushoboye. Wabona n'icyorezo ntabizi, ariko se sinzi koko nimba ariko mbizi. Wejya uvuga kuzi, burya nta nubwo uba ukizi.